Mose ashinga ihema. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe kuva ku gice cyaho cya 40. Uwiteka abwira Mose ati, ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa mbere uzashinga ubuturo, nibwo hema ry'ibonaniro. Ushyire mu isanduku y'ibihamya, uyikingiririshe wa mwenda. Winjizemo n'ameza, ushyire ibyo kuyaterekwaho mu butereko bwayo. Winjize n'igitereko cy'amatabaza, ukongeze amatabaza yacyo. Kandi igicaniro cy'izahabu cyo kosereza imibavu uzagishyira imbere y'iyo sanduku y'ibihamya, kandi uzakinga umwenda mu muryango w'ubwo buturo. Ushyira igicaniro cyo kosereza ibitambo imbere y'uwo muryango w'ubwo buturo, nibwo hema ry'ibonaniro. Ushyira igikarabiro hagati y'ihema ry'ibonaniro n'icyo gicaniro, ugisukemo amazi. Ushinga urugo rugota ubwo buturo, ukinga umwenda mu irembo ryarwo. Wende ya mavuta yo gusiga, uyasiga ubwo buturo n'ibirimo byose, ubwezanye n'ibintu byo muri bwo byose, niho buzaba ubwera. Usige n'icyo gicaniro cyo koserezaho ibitambo n'ibintu byacyo byose, ucyeze niho kizaba icyera cyane. Usige n'icyo gikarabiro n'igitereko cyacyo cyeze. Uzana Aroni n'abana be ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, ubuhagirireho. Wambika Aroni ya myambaro yejejwe, umusiga umwereze kugira ngo ankorere umurimo w'ubutambyi. Uzane n'abana be, ubambika amakanzu. Ubasige nk'uko wasize se, kugira ngo bankorere umurimo w'ubutambyi. Uko gusigwa kwabo kuzababera ubutambyi budakuka mu bihe byabo byose. Mose agenza atyo uko Uwiteka yamutegetse kose abari kwakora. Nuko mu kwezi kwa mbere ko mu mwaka wa kabiri, ku munsi wako wa mbere, ubwo buturo burashingwa. Mose arabushinga, ashyiraho imyobo yo gushingamo ibyabwo, ashinga imbaho z'imiganda yabwo, azishyiraho imbumbe zazo, ashinga inkingi zabwo. Asakaza ubwo buturo ihema, arishyiraho naryo ibisakaro uko Uwiteka yategetse Mose. Yenda bya bihamya abishyira muri ya sanduku, ayishyiraho imijisho yayo, ashyira hejuru ya ya ntebe y'ihongerero. Yinjiza iyo sanduku mu buturo, akinga umwenda wo gukingiriza hera cyane, awukingiririsha isanduku y'ibihamya uko Uwiteka yategetse Mose. Kandi ashyira ameza mu ihema ry'ibonaniro mu ruhande rw'ubwo buturo rw'ibumoso, inyuma ya wa mwenda ukingiriza hera cyane. Ayaterekaho imitsima imbere y'Uwiteka, umutsima wose mu butereko bwawo uko Uwiteka yategetse Mose. Ashyira igitereko cy'amatabaza mu ihema ry'ibonaniro, kibangikana n'ayo meza, kiba mu ruhande rw'ubwo buturo rw'iburyo. Agishyiriraho amatabaza imbere y'Uwiteka uko Uwiteka yategetse Mose. Ashyira igicaniro cy'izahabu mu ihema ry'ibonaniro, inyuma ya wa mwenda ukingiriza hera, akiwegereje. Acyoserezaho umubavu w'ikivange uko Uwiteka yategetse Mose. Akinga umwenda mu muryango w'ubwo buturo. Ashyira igicaniro cyo koserezaho ibitambo imbere y'umuryango w'ubwo buturo, nibwo hema ry'ibonaniro. Agitambiraho igitambo cyoswa n'ituro ry'ifu uko Uwiteka yategetse Mose. Ashyira igikarabiro hagati y'ihema ry'ibonaniro n'icyo gicaniro, agisukamo amazi yo kwiyuhagiza. Mose na Aroni n'abana be bakajya bagikarabiramo, bakacyogamo ibirenge. Uko bagiye kwinjira
kwinjira mu ihema ry'ibonaniro kandi uko bagiye kwegera icyo gicaniro bakajya bakaraba bakoga ibirenge uko Uwiteka yategetse Mose ashinga urugo rugota ubwo buturo n'icyo gicaniro akinga umwenda mu irembo ryarwo uko niko Mose yarangije uwo murimo wose.